umwaka wa 27, dusanga ko Yesu ariwe yabatirijwemo na Yohana mu butayu, akamanukirwamo na Mwuka Wera wari mu ishusho y'inuma. Ni ukuvuga gusigwa na Mwuka, ari byo bisobanura mu ijambo Mesiya, bisobanurwa ngo uwasizwe. Nyuma yo kubatizwa, Yesu yahise ajya i Galilaya kubwiriza ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Atangira atya ati, igihe kirasoye, ubwami bw'Imana buri hafi, nuko nimwihane mwemere ubutumwa bwiza. Mu mwaka wa 27 nyuma Kristo, hari hashize ibyumweru 39, hasigaye icyumweru kimwe ngo ubuhanuzi bw'ibyumweru 70 Daniyeli yeretswe bube burasohoye. Tubwirwa ko uwo mutware yagombaga gusezerana benshi isezerano rikamara icyumweru kimwe gihwanye n'iminsi 7 cyangwa imyaka 7. Icya kindi gisigaye cyo kuzuza ibyumweru 70. Biratwereka ko icyo cyumweru giheruka cyagomba gutangira mu mwaka wa 27 nyuma ya Kristo, kikarangira mu mwaka wa 34 nyuma ya Kristo, ari naryo herezo ry'imyaka 190. Iyo myaka 7 iheruka igenewe isezerano hagati y'umutware Yesu n'abantu benshi, yari igenewe kubwirizwa k'ubutumwa buheruka mu Buyuda. Mbere na mbere byagombaga gukorwa na Yesu ari no gutoza intumwa ze. Icyo cyumweru cyageze hagati mu myaka 3 n'igice, ni ukuvuga mu mwaka wa 27 nyuma ya Kristo. Ubwo ni ukuvuga ko ari mu mwaka wa 31 hagati akabuzanya ibitambo n'amaturo, umurimbuzi azaza ku ibaba ry'ibizira. Yesu amaze gupfira i Karuvari ku musaraba mu mwaka wa 31 nyuma ya Kristo, byari bishyize iherezo ku bitambo byari bimaze imyaka isaga 400 bishushanya intama y'Imana. Yesu igitambo cy'ukuri. Uhere icyo gihe ibitambo byari birangije kuzuza ubusobanuro bw'uwo byacureraga Mensiya, bityo rero imyaka 190 ihwanye neza n'ibyumweru 70 byari byaragenewe Abayuda, yarangiye mu mwaka 34 nyuma ya Kristo. Ibi bihwanye n'iherezo ry'ibyumweru 70, kuko iyo myaka 3 n'igice yari isigaye Yesu amaze gupfa. Ubwo turi kuvuga mu gice cy'icyumweru yagomba gukorwamo n'intumwa ze mbere na mbere, zikabanza kubwiriza ubutumwa mu Bisirayeli, maze nyuma bakabwiriza abanyamahanga. Stefano amaze gupfa, Pawulo wihanye nyuma y'urwo rupfu yagerageje gukiza Abayuda biramunanira, ahubwo baramurwanya. Ku rupfu rwa Stefano mu mwaka 34 nyuma ya Kristo rero harashize imyaka 190. Muri ya yindi 2300, ubwo kugira ngo tumenye iyari isigaye uko ingana, turafata imyaka 2300 dukuremo 190, hasigara imyaka 810 kugira ngo tubone igihe uwo mugabane wa kabiri warangiriye. Ni ukongeraho 34, turabona 34 guteranyaho 810, tubone 1844. Muri uwo mwaka rero 1844 nyuma ya Kristo niho hari iherezo ry'imyaka 2300. Uwo mumbe w'imyaka 2300 ukuyemo n'ibindi bihe bya gihanuzi byagiye bitangira muri icyo gihe kinini bikanarangirira umwo hagati, twavugamo nk'imyaka 1600 yavuzwe na Daniyeli mu gice cy'75. Imyaka 1900 yavuzwe muri Daniyeli 12:11, n'imyaka 1335 yavuzwe na Daniyeli 12:12. Ijambo ry'Uhoraho ryavuze kuri Mesiya umutware. Havuga ko icyumweru ubwo cyari kugera hagati uwo Mesiya umutware yagombaga kuzanya ibitambo n'amaturo, Umukiza mu mwaka 31 imyaka 3 n'igice nyuma y'umubatizo we, Umukiza wacu yarabambwe. Gahunda y'ibitambo yari imaze imyaka 400 yerekeza kuri ntama w'Imana yarangiranye n'igitambo gihebuje ibindi cyatangiye Karuvari, washushanywaga mu bigeranyo yarabonetse. Ibyo bitambo byose n'amaturo byatangwaga muri gahunda y'imihango byagombaga guhagariraho. Muvandimwe, ndakumenyesha ko muri iki gihe cya Mesiya umutware aribwo hari hashize imyaka 400. Guhera icyo gihe kugeza mu mwaka 2027 hazaba hashize indi myaka 200, wayiteranya yose igahwana n'imyaka 600. Nanone kandi Abalewi 25:3 haravuga ngo uzajye ubi mu murima wawe mu myaka 6, kandi mu myaka 6 uzajye wanganya amahage y'imizabibu yawe, kandi abarimo usarura mu myaka yabyo. Ariko uwa 7 uzajye ubi isabato yo kuraza igihugu. Aha bakibaza uti, ese kuki
Gahunda ya Rodatos y'imyaka irindwi yemeje kuruka ku mwaka wa karindwi bakawita igihe cy'isabato yabo. Biratangaje cyane kubona isi nayo iri gupangira umwaka wa 2027. Mu gitabo cy'intambara ikomeye paje 13 ijambo ry'ibanze haravuga ngo mu myaka 1600 uwo seki w'umunyambaraga wahoze ari umukuru w'abamarayika b'Imana yirundure mu murimo wo kuyobya abantu no kubarimbura, kandi ubwenge bwagutse bwa Satani n'ubucakura yungutse ndetse n'ubugome yakusanije muri izo ntambara zamaze igihe kirekire azabisuka ku bantu b'Imana mu ntambara iheruka kugira ngo abarwanye. Mu gitabo cyitwifuzwa ibihe byose paje 182 igice cya 25 ibyasuraga umusaraba haranditswe ngo mu myaka 1600 kwizera kubatswe kuri Kristo, mu myaka 1600 imyuzure n'imiraba bikomoka ku mujinya wa Satani byikubise kuri rutare rw'agakiza kacu ariko ntirwanyeganyega. Ese muvandimwe, ubuhanuzi bw'imyaka 1600 bwo bwari bushatse kuvuga iki? Hatubwira iby'umwami ushushanywa n'agahembe gato ndavuga muri Daniyeli igice cya 7:25 kameze agati mu mahembe 10 karandura 3 mu yari asanzwe. Azarangwa n'iki? Azakuraho ibintu n'amategeko, azarenganya bera bisumba byose, azavuga ibyo kugomera isumba byose, kandi ibyo byose bizarekirwa mu maboko ye kugeza igihe n'ibiye n'igice cy'igihe bizashirira. Igihe ubwo bwami buzabwenda gushirira, abanyabyaha bamaze gukabya umwami w'unyamwaga umenye ibitamenyekana zima, imbaraga ze zizaba zikomeye ariko ntizizaba arize ubwe. Azarimbura bitangaje, azabasha ibyo yagambiriye, azarimbura abakomeye n'ubwoko bw'abera, azigira imigambi ituma bashishwa byose n'uburiganya ndetse n'uburyarya, kandi azishyira hejuru mu mutima we, azarimbura benshi biraye ndetse azaguruka kurwanya umwami w'abami ariko azavunagurika ntawamukozeho.